Ibintu byari byara. Gira vuba ariko mwana. Iminsi vuba. Ndi guhamagara imandwa za ba sogokuru na ba sogokuru, tuza sha, tuza wakana kwajya jarabi yarabi. Amahembe ahigurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Jajya kwa jajya, jajya kwa jajya, rabi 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 rabi. Muranyumva ababyeyi? Muranyumva ababyeyi? Jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini. Jajya, muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Amahembe ahigurwa andi, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Babyeyi, turagira ngo uyu mwana mumukuremo abazimu bamurimo, mumukuremo amahembe babyeyi. Mana yanjye. Cyane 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 cyane, mumukuremo ababyeyi. Yego, mudufashe ababyeyi, maze mudukirize uyu mwana w'abazimu babyeyi. Shaba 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 shaba. Ngo mfate umuti ngo mushyire mu mazuru babyeyi, ubu noneho ngo niyitsamura abo bazimu baraba bagiye kumukoma. Yego, murakoze sogoko, murakoze babyeyi. Umugabo bari bukire? Arakira abakana, arakira abakana. Mugabyo nicyo ugiye kumushyiraho? Aka ni agati kamufasha kugira ngo bariya bazimu, aba bazimu bari kumutera bamuvemo. Nase mugabo ntaramugira iki? Uretse kumubaza ibyo bintu byose. Mera neza, shoreza. Karabaye. Mana nyagasani. Umugana ashobora guhita agendanira koko. Ntango yakamwana. Ceceka. Nta kintu araba mwabana mwe, nta kintu araba ninjye dogita Mukasa. Ngende uwo muhamye, ntabwo nkunda abantu baroga abandi, sinkunda abantu bateza abana amahembe, sinkunda abantu bateza abana abazimu. Muranyumva mwabana mwe? Yego, turi kukumva rwose. Ni njyewe ukoraho rikaka, niyitsamura mumenye yuko abazimu batumutse bagiye. Bagiye burundu. Baraba bagiye cyane rwose. Niyitsamura mumenye ko abo bazimu bagiye. Mana yanjye. Turakumva sogoko, turakumva ababyeyi. Yego, ngo musige n'umuti wa shayi twanikira. Yes, reka nongeye nguhereze ikaze dukurikiranye kuri Neza TV Show, muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakaza misho ya Rwanda. Nta bintu byinshi ndibwirirwe mvuga. Nta bintu byinshi ndibwirirwe mvuga. Mwabantu mwe, Imana ikoze ibitangaza. Mufate ntagucike. Mufate mwana. Uyu muntu tuje turwana nawe, tuje twamuhambiriye kuri moto, tuje twamuhambiriye kuri moto. Mushaka kwibaza ngo byagenze biti? Tumuzanye ku muganga ugomba kumuvura. Njyewe namenye amakuru ko wa mukecuru yamurekuye. Nkimara kumenya ko amakuru ko wa mukecuru yamurekuye ari muri wa mukoki, directeur nahise njyayo, njya kumureba. Nkimara kugeraho nahise mpamagara umugore we. Maze guhamagara umugore we, nahise mpamagara muganga, arambwira ati: "Wowe mfasha." Ndamubwira ati: "Njyewe mfasha uyu muntu mutuvurire byibuze." Mukomeze mwana, mukomeze. Noneho arambwira ati: "Mukore ibi ngibi." Yambwiye amagambo atatu mvuga sinshaka kuyasubiramo, ngo ninagira ngo mfate udutaka turi aho hasi ngo ntumutere. Maze kutumutera nibwo yatujemo, duhita tumuzamura tumugeza ku mumotari. Tumaze kumugeza ku mumotari, noneho ahasigaye rero agira ate? Aba tumuzirikiyeho, turamuzana. Mufate umukomeze, ariko tugiye kumugeza hano nta nkuru yo kubarwa n'izina ry'Imana. Umuganga rero nawe ahantu yandangiye ndabona nahageze, ariko namuhamagaye telefone wapi, telefone ye yavuyeho n'izina ry'Imana. Mana yanjye, kanongere muhamagare numve. Mwana, mufate wo mukomeze. Mwana nyagasani, nimero ye nayihamagaye wapi, ntabwo iri gucamo. Noneho ibi ngibi ni ibiki? Yatujemo gake, ibintu bya wacu. Umurongo muhamagaye ntabwo ubashije Ngaho mumbare mu nyumve, ni ukuri. Ugerageze mu kanya. No, ntabwo yatubwiye ibyo dukora njye nawe turi kumwe. Oya, mufate, mufate. Please try again later. Twamuzirikiye kuri moto, byibuze afite agahenge. Mbese ntabwo yakurangiye ngo ni ahangaha, ni kuri iki gipangu? Njye yahandangiye, yambwiye ati nitugera ahangaha muri izi karitsiye, urumva ngo igipangu cy'icyatsi kibisi. Umurongo muhamagaye ntabwo ubashije kuboneka, mugerageze mu kanya. Dear customer, the subscriber you're trying to reach is not available at the moment. Tugende dukomange turebe ko nibyanga. Ubwo ngubwo nta kundi. Fata, uzi ko uyu muntu tumutwaye amasaha agera kuri 2. Fata, fata hariya hepfo, fata hariya hepfo, fata hariya, fata amaguru aho ngaho. Yamuteye, yatubwiye utuntu, uburyo tubigenda. Mufata amaguru hasi, fata amaguru hasi wowe. Mumanukane ko yatubwiye ibintu dukora, tubikoze tugira amahirwe tubona aratuza, ariko bisa nkaho byamushizemo. Ufata umukomeye, ufata aho ngaho hasi. Ibi ngibi twajemo ni ibi ngibi. Mufate, wananiwe ukuntu muterure, terura aho ngaho. Uriya mupfuna muhita umuzi none abimenye. Nahangaha igipangu cy'icyatsi kibisi nicyo batubwiye ngo bari gusiga gishyashya. Kadukomange nase umuntu mwana dufashe, witubaza umuntu ukomanga ari uwahe? Bimeze bite? Amakuru yanyu? Ni meza. Nimo urashaka iki? Turashaka muganga. Byaje. Uyu muntu afite ikibazo, kandi twari twavuganye nawe kare atubwira ko ari budufashe, none turi kumuhamagara kuri telefone ntitumubone, kandi aho yari yaturangiye twari tuhageze. Yari yababwiye ko ahari se? Mwana, tera umuntu tumwinjizemo. Mwana, terura, terura ngo tumwinjizemo. Gusa ariko iki? Mwaje kuvugana. Ko dufitanye gahunda, ariko dufitanye Mwavuganye? gahunda. Tera umuntu, mwana, tumushyiremo. Tera umuntu. Egerayo. Ariko wakitonze, mwana. Wakitonze. Uyu muntu niyongera gusara biragenda bite? Maze muvugane mu Egerayo. Uyu muntu niyongera gusara biragenda bite? Twamuvugisha rero, turabona Uyu twagenda. muntu niyongera gusara, urabona niyongera gusara biri bugende bite? Waretse tukinjira, mwana. Oya, mwanze mumuhamagara, ariko ari na busy, nagahari. Nonese niyo mpamvu Oya, telefone ye yavuyeho, mwana? Ari busy, ari Byongeye mwirebe asura mu biki, mwana? Uyu muntu niyongera gusara biragenda bite? Agwenga ari. Wumva ko unameze. Ese muhu nubwo wajyanye mu Oya. wakera. Waretse tugataha. Ari busy, mwanze mumuhamagara. Oya, twavuganye nawe. Mwanze Twe mumuhamagara. twavuganye nawe. Basi yanatubwiye ko tumushaka. Kandi reka mbabwire, iyo umuntu aje gutya urebye nabi biba ikibazo. Biba Oya, ikibazo kimeze turamushaka. gute? Wajya kubona ukabona bikubise ahangaha, nawe ugasanga cyangwa inkuba iragukubise. We muretse. Oya, twe Mwanze twavuganye umuhamagare. Asi ibi bintu Twavuganye wabiretse. nawe, Okay, ko twavuganye nawe wacu Oya. tukamureba. Mwanze mumuhamagare, nibwo ndibubyemere. Kandi twamuhamagaye. Oya. Nongeye nongeye. Nubwo twe turitoye tuzanga tutavuganye nawe. Uyu muntu niyongera kugira ikibazo, mwana. Oya. Twe twavuganye, uretse ko telefone ye yavuye, waretse tukinjira, mwana. Ntabwo nabemerera. Kandi urabizi. Mwanze Ndetse nta muntu wemerewe kwinjira ahangaha batavuganye. Ntabwo wakwinjira mutavuganye, ntabwo byemewe. Kandi twavuganye nawe. Uyu mufate, mwana. Ntabwo byemewe, banza umuvugishe ubone kwinjira. Nyagasani Mana yanjye, ubu ngubu uyu muntu yongeye kugira ikibazo, ubu wansobanurira ngo iki, mwana? Ntabwo byemewe. Ekero mwana, nigira nigira. Ndagukubita ahubwo wowe. Wakegeye umuntu akinjira. N'ubundi ari kumpupa, Ntabwo mwana. byemewe. Wakegeye. Dore ndabona ari kumpupa n'ubundi. Wakegeye tukinjirira. Si umuntu uri Banze kumuhamagara muvugane. muntu wahe koko? Se wakinguye Ntabwo tukinjira. byemewe. Ndahuze. Hano ni gasopo kwinjiramo utabanje kumenyesha umuntu. Se wareba. Waretse tukinjira, mwana, uyu muntu ukameze nabi. Ubanze umuvugishe. Nonese ko twavuganye mu kanya kare katubwira ibyo dukora kwirinda tugeze Ko ahangaha. ubu tuje Waretse ahangaha n'ubundi twavuganye nawe. twaje Nabaho uburenganzira nibwo muri Turinjira aho bwinjire. kwa muganga, ahangaha turinjira. Nabaho uburenganzira nibwo tuza, ariko mwana, tuza. Banza umuvugishe. Ibintu byanyu koko, nk'ubu ngubu reba, reba, reba umuntu ahantu aryamye, kumuzana byabaye ikibazo. Ko umuntu Nawe mfite akiyinjirira. amabwiriza, ntabwo byemewe. Yabyo amabwiriza, kandi twavuganye nawe. Oya. Ndebera nimero ye, n'ubundi ntabwo iri gucamo. Katamamagaye. Nimero ye ntabwo iri gucamo. Nonese ko twaje tuvugana nawe? Ese nya ubu ngubu ngandorera ibintu. Niyamvugisha ngo hari abantu bari buze gutya, ari bize, ntabwo ahari. Oya, ntabwo ari. Uyu muntu niyongera kugira ikibazo, bro, njye ntabwo uri bunyire we. Umuntu ko twavuganye kuki uri kutubuza kwinjira? Ese nya wundi uramwizeye neza ko avura? Ah, kuvura gusa si ahubwo ko Nya ubu rero amasaha maze nya urabibona. Tuza ariko. Kwinjiramo banza umuvugishe. Itonde igiye muvugisha. Banza umuvugishe neza, ntabwo uri kwinjira. Urimo urabizi, mwana. Ya wacu. Gahunda Umurongo nyinshi. muhamagaye ntabwo ubashije kuboneka. Umusa waretse kwe twinjire, ubwo twamubuze kuri telefone. Banza Twavuganye umuvugishe. nawe, twavuganye nawe Komeza ugerageze paka urebe. None se ubundi wewe wajya ukamutubwirira, mwana? Muhite mwinja usanga bibanye ikibazo. None se ko telefone ye itari gucamo, ubu uyu muntu yongeye kugira ikibazo ahangaha, wambwira ngo iki koko? Oya, ntabwo byemewe, kuko nanjye hari umuntu uri buze, barabanza bakabibwira ngo hari umuntu arahuze. Ndumva iciyemo. Arahuze, ntabwo ari. Fata, umufate mwana, mufate mwana, fata uno mwana, wafashije mwana, wafashije mwana. Fasha, ariko ntabwo mwinjira bose. Watuje mwana. Allo? Ego, ego mugana, banze ko twinjira. Banza umuvugisha. Bite sha? Ni sawa, banze ko twinjira rwose, kandi umuntu ameze nabi bya mbere bisa nkaho noneho byongeye kuba bishyashya. Mpereza uwo mwana uri aho ngaho ku rugi. Fata muvugane. Yego bosi. Bite muhungu wanjye? Ni sawa. Uyu muntu uri gushaka kwinjira se gutya, ndamurekara? Muyobora aze, mureka aze tumufashe, nta kibazo. Nari ngize ngo. Sawa. Sawa, tujyane. Munteruze mwana. Nabyo birimo ra. Mfata akaboko ntaho ngaho, fata akaboko tumujyane. Nuko bikaze. Muganga yaje akadufasha kuko Mana yanjye, yaje akadufasha. Twahageze, twahageze nuko Mana nyagasani, muga waje ukadufasha. Mana, wamuhamagaye mwana, wamuhamagaye, ariko mwana wamuhamagaye, ariko mwana wadufasha kuko Tuza, tuza, tuza. Mana yanjye. Mumuterure mumuzane. Shema, fata aho ngaho mwana. Kirari kimana. Ibintu bihari bihara. Kiravuga ariko mwana. Ibibazo gusa pe. Ya, humura. Ariko byagoranye no kuva na cyagiye no kuko yarangiza. Oya, humura, birahagarara. Birakunda. Dufashe no kuri kwimana tubaza kumushyiramo ibintu. Byakongera. Tumujyanishe. Muryamisha aho ngaho. Aha ngaha. Ngo ntabwo byongera. Karame, karame. Akana wese shaho, uyu murwayi wanyu amaze igihe kingana iki? Amaze igihe kingana iki ko mbona harimo ibintu byambuzahaje? Amaze iminsi rwose muga. Amaze iminsi, amaze iminsi rwose. Amaze iminsi. Amaze iminsi rwose. Ndi guhamagara impamvu za ba sogokuru na ba sogokuru. Tuza sha, tuza wakana. Kwa Jarabi. Amahembe ahigurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Jajya kwa jajya, jajya kwa jajya. Rabi, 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 rabi. Muranyumva ababyeyi? Muranyumva ababyeyi? Gini kwa gini, gini kwa gini, gini kwa gini, gini kwa gini. Jajya, muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Amahembe ahigurwa andi, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Babyeyi, turagira ngo uyu mwana mumukuremo abazimu bamurimo, mumukuremo amahembe babyeyi. Cyane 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 cyane, murakumva ababyeyi? Yego, mudufashe ababyeyi, maze mudukirize uyu mwana w'abazimu babyeyi. Shaba, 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 shaba. Ngo mfate umuti ngo mushyire mu mazuru babyeyi, ubu noneho ngo niyitsamura abo bazimu baraba bagiye kumuvamo. Yego, murakoze sogoko, murakoze babyeyi. Umugabo bari bukire? Arakira abakana, arakira abakana. Mugagende tugiye kumushyiraho. Aka ni agace kamufasha kugira ngo bariya bazimu, aba bazimu bari kumutera bamuvemo. Nase mugabo, ndaramubwira ibiki? Uretse kumubaza ibyo bintu byose. Mera neza, shoreza. Karabaye, Mana nyagasani, umugabo ashobora guhita agendanira koko? Ntabwo yakamuha. Ceceka. Nta kintu araba mwabana, nta kintu araba ninjye Dogita Mukasa. Njye ndi umuhamye, ntabwo nkunda abantu baroga abandi, sinkunda abantu bateza abana amahembe, sinkunda abantu bateza abana abazimu. Muranyumva mwabana mwe? Yego, turi kukumva rwose. Ni njyewe ukoraho rikaka, niyitsamura mumenye yuko abazimu batumutse bagiye. Bagiye burundu. Baraba bagiye cyane rwose. Niyitsamura mumenye ko abo bazimu bagiye. Turakumva sogoko, ndakumva ababyeyi. Yego, ngo musige n'umuti wa shayi twanikira. Shayi twanikira ababyeyi, iyi yatsa imiriro. Tsinda abanze, tsinda baroza amashitani n'amagini akwima kuvemo wakana we. Iyi ni shayi twanikira. Jini kwa jini, jini kwa jini, rabia rabia. Amahembe ahiga urwanda, icumu rishinga urwirindi, ruhiga urwiyindi. Abazimu bakurimo bose nibagusohokemo bagende wakana. Uranyumva sha? Ayo mavuta se akora iki mama? Aya mavuta namukuraho abazimu bose mwana wanjye. Yego. Urabona iyi miriro yaka y'abazimu boherezaga nijoro, Yego. aribo bamuteza gusa bamwirukankana kubera umuriro uba wamwatse mu bwonko. Yego. Ariko aya mavuta rero yayisize, Yego. ubu muri ubu ngubu dore abazimu barimo Bari kumuvamo, arahita amera neza. Arahita amera neza cyane rwose. Nimusige rwose. Abazimu batekerwa abandi. Mana nyagasani. Nkondeka urwindi. Yego, ubu bari kumuvamo. Urabona iyo bari kumuvamo uyu muti, urabona rero Yego, ubu ngubu. nk'umuntu wataye ubwenge naho. Yego, ndi kuwubona. Nuko uraba witegereza ureba. Yego rwose. Iyi nayo bayita shayitwanikira, iyi nayo urayimuhumuriza. Yego. Byose bigahita byirukanka bikagenda. Byose, Mana nyagasani. Nawe bihita gufata. Umugabo yarwose, Ntabwo arwaye. Wowe si wowe umurwaje, ihumurize, ihumurize nawe byagutera. Byamujyamo nase oya, humura, humura, humura. Nase umugabo we barakize? Arakize rwose, kugira ikibazo. Yego. Ah, aramera neza. Ahubwo wowe wa mugore we, Yego. uyu muti ugiye kugenda. Mana nyagasani. Jya kwa jya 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 kwa jya jya, amahembe ayigurwa icumu rishinga irindi, inkota ikora irindi, abazimu baterekerwa abandi. Cyane, ni ukuri kose, icyubahiro ni icy'Imana isumba byose. Uyu muti rero wakana we, Tujye aha ni amavuta niyo uri bwisiga. Aha niyo turi. Ahangaha. Nze murebere murebere isabune Ahangaha. uri bukoreshe mwana. Ngiye kujya aho mbika imiti, ndabona indi miti yari iriho umwana. Aha ni kwa muganga Mukasa. Ni kwa twaje kwa muganga. Ni kwa muganga Mukasa yakuvuye. Twaje kwa muganga. Umeze uti? Umutwe uri kundi, ndumva umutwe uri kundi. Imana ishimwe rwose, umugabo wanjye urakize. Yesu we, nari nkukumbuye chéri, wari umeze ute se? Nese uribuka basi umunsi wagendeye? Nta kintu na kimwe nibuka pe. Uribuka naho wagiye se, urahazi? Umugore, nta kintu na kimwe nibuka. Muceceke, mutuze mwana, mutuze hano, dore ni mu Nese undi ubwo byagenze ute? Ngo tuzi ibyo uraza kubimubaza. Ibi ni birebire, nanjye ntabwo nzi Ibyo uraza ikirimo. kubimubaza nidutaha hano, ni ku gicumbi cy'abandi, ibyo turaza kubimubaza. Dore muganga aragarutse, subira bano bantu bari kwicara. Aho ubundi rero sha, narababwiye mujye uhanga muri byananiranye, amahembe akurwa ayandi, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Yego. Nimbabwira ngo abazimu baterekerwa abandi, inkota ikurwa iyindi. Yego. Iyi sabune Yego. uragenda uyikarabe. Yego. Urumva we wa mudamu we, uzajya uyimukarabya mu gitondo na nimugoroba, kandi ahantu azajya ayikarabira, Yego. amazi yayo ntabwo yemerewe gutemba ajya muri wese. Uzajya umukarabiriza mu nzu cyangwa ahantu mukarabye, nurangiza uyakoropa sandara atagiye mu cyobo gihura na wese, kuko amazi agiye muri wese uzaba umutabye n'ubundi. Iki kintu cye kiriho ni igikimuga? Iki ngiki ni shayitwanikira nyine, ni ya myuka mibi bamwohererezaga ikamwirukansa. Iki nicyo kidongo cyamwirukansa. Iki ngiki nicyo cyamwirukansa. Nicyo cyamwirukansaga, nicyo boherezaga kikamwirukansa. Urabona gutya cyamushinyikagamo amenyo, akaboroga ari gutaka ameze nka ya nyamaswa bita nyiramuhari. Ni iki ngiki cyabaga kiri kumukoresha. Niyo mpamvu rero ureba muri aya masabune yose hano harimo avura inyatsi, harimo ayo ukaraba ukabona ubutunzi, hahandi ibyo ukora byawe bikazamuka, amafaranga akaza nk'uko bimeze kwa kundi uba uri kumwe n'abandi ucuruza, we bakabona iwawe hahora huzuye abandi, bakabura n'umukiriya n'umwe. Nuko rero biba bimeze. Niyo mpamvu muri iyi ntayo nari kumuha kuko nta muti we wari urimo. Cyane rwose. Iyi ngiyi niyo igomba kumuvura, iriho kino kidongo. Buno rero nari ngiye muri stock y'aho mbika imiti igisigaye kikira. Ya mavuta urayafite? Dore n'amavuta, ayo mavuta yayisiga. Aya ngaya azajya Uzajya ayisiga uyasiga gute? Namara gukaraba isabune azajya ayisiga aya mavuta mu gitondo na nimugoroba. Ikindi gisigaye ni mu ibyo twavuganye, ubundi umurwayi wanyu Azakira mu gihe kingana? Uyu ubu yakize, byarangiye. Umurwayi yakize, byarangiye. Iyi miti muhaye ni iyo kumutsirika, nishira bizaba birangiye, kandi nawe uzajya ukarabaho, nta bintu by'imyuka mibi cyangwa ibindi bizaza mu rugo Ubu niyo iwawe. banamuroga ntabwo yakongera Nta byamufata, abazajya bohereza imyuka mibi izajya igenda ibasubiremo. Muga njye ngize amatsiko, ndibajije ko uyu nguyu umuvuye izindi ndwara zitari izi ngizi uvura cyangwa ibindi bintu bitari ibi ngibi ukora, ko njye bimbereye ibitangaza. Uyu muntu ntekereje uburyo yari ameze, nkatekereza utuntu wambwiye cyagiye kare mutera amagambo wambwiye mvuga, ngahita nyamutera agatuza. Muga, ibindi bintu ukora ni ibiki koko? Tubwiye ni ukuri kw'Imana. Ego mungu wanjye, njye nkora ibintu bitandukanye. Kubera yuko mfite imbaraga z'ababyeyi, z'abasogokuru n'abasogokuruza. Uzi komara ku bakurambere. Yego. Rero iri hembe ryanjye karondozi, iyo ndifashe mba mfite ubushobozi bwo gufite imbaraga zidasanzwe, bwo gukora ngahanga muri byananiranye. Urugero, nshobora kuzingura abakobwa bazinzwe, nshobora guhuza ingo zasenyutse. Nk'urugero urabona nk'iyi sabune. Yego, ndi kuyibona rwose. Isabune urabona iriho umugabo n'umugore. Yego rwose. Isabune iyo uyikarabye, utari ufite igikundiro cyangwa udafite amahoro mu rugo, amahoro ataha mu rugo ku mugabo n'umugore iwawe, urugo rukubakwa neza, nta kibazo. Aya mavuta rero, iyi sabune ikaba igendana n'aya mavuta, uko ubona umugabo yishimanye n'umugore we Biragaragara ahangaha. rwose. Urumva? Kandi ikaba ikuraho inyatsi, igakuraho imyuka mibi y'akarande boherereza abantu, igakuraho ya mivumo abantu bagutongera ngo uragapfa utagira icyo ugezeho, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero nkavura imyijima, nkavura inzoka, ndetse tukabasha kugaruza ibyibwe. Ikindi nkaba nica n'amagini. Ukaba wica n'amagini. None se muga, uyu nguyu uko ubimukoreye, twaje hano ku Gicumbi, nk'umuntu ushobora kuba afite ikibazo nk'iki cyangwa ikibazo muri ibyo ngibyo uvuze, wenda ari nk'i Burayi cyangwa ari hanze y'igihugu, ubasha kumufasha ute? Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Iri hembe ryanjye karondozi iyo ndifashe, mfite ubushobozi bwo kurijyana mu nyanja nkamara nk'iminsi 3 riri kwaka, rigurumana ryaka, ritazima. Mfite ubushobozi bwo kuryohereza mu nyanja y'i Burayi, nkagenda nkahakorera imiti rikavura. Mfite kuryohereza rikajya i Burayi, uwo nshaka kuvura nkamuvura nohereje iri hembe, nohereje n'imbaraga za ba sogokuru na ba sogokuruza. Jyajya, uranyumva jyajya? Ni ukuvuga ngo iyo mvuganye na jyajya, jyajya ndakumva, umwana yakize babyeyi, sogoko umwana yakize. Rero ngo nkore iki babyeyi? Ushaka inzoga n'itabi ryawe ndetse n'ubwiza bw'ababyeyi. Muzane inzoga y'ababyeyi, muzane n'itabi, muzane n'ibyo twavuganye. Yego ababyeyi, ndakumva. Turabibona rwose muga. None se muga, Yego. Hari nimero basi ufite abantu bakwandikiraho kuri WhatsApp cyangwa baguhamagara ukabasha kuba wabafasha? Nomero ndayifite. Nomero ndayifite. Gusa urebye ngemba mbafashije, kandi gusa ntabwo wabona umuntu ameze nabi ngo ureke kutamufasha. Cyane, Ariko ntabwo nanone ntabwo nababwiye rwose. ngewe ntabwo mba niyamamaza. Ariko nanone nk'abantu bafite ibibazo nk'ibi ngibi by'abasazi, Yego rwose. tuba tugomba kubafasha. N'ibyo bibazo bindi bitandukanye. N'ibibazo bitandukanye. N'abantu babuze Nyatsi, urubyaro, cyangiro, ababuze urubyaro, ba bakobwa babuze abagabo, ndabafasha rwose bakabona abagabo, ingo zikagenda neza. Yego rwose. Mboneraho kubabwira ngo rero nk'umuntu niba aba akeneye ko mufasha, mbahaye, nk'uku nguku mbahaye nomero yanjye, ntago mba nkeneye kugira ngo umuntu niba aze ngo mufashe ngo ajye kuvuga ngo agiye ngo guca ngo ku banyamakuru runaka ngo cyangwa n'abandi. Afite ubushobozi bwo kumpamagara cyangwa akanyandikira, akambwira ikibazo afite, tukamusuzuma, tukamufasha. Ikindi, hari abanga banyiyitirira ngewe Mukasa, bakagenda banyiyitirira, bakiba abantu, bababeshya ngo ni Mukasa, kandi nta bushobozi bafite bwo kuvura, nta n'imbaraga bafite. Umuntu ukeneye ko muvura aba agomba kumpamagara online tukavugana, cyangwa se akanyandikira akumva ijwi ryanjye. Jajya kwa jajya, rabiya rabiya, jini kwa jini, amahembe ahigurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Jajya kwa jajya. Uranyumva ababyeyi? Byari amatsiko ngize iriya cumu n'irangagi, ibyo biriya bintu bikora iki? Irangagi mbona hariya n'iryo cumu. Iri cumu rero, iri cumu ni irya sogokuru. Ni irya sogokuru. Iri cumu ni ryo wumva ryarwanye na Kavuna ubwo twamwambutsaga yambuka Uburundi agenda. Uranyumva sha? Yego, ni kukumva. Rero Irangagi. Iriya ngagi ureba, iriya ngagi ni ikikwereka yuko iyo ugeze ahangaha uba ugeze ahantu hakomeye kandi hiyubashye, ko nta kibazo na kimwe ugomba guhura nacyo. Uba uri ahantu hari imbaraga zidasanzwe z'ababyeyi ba sogokuru na ba sogokuruza. Ubu umuga igisigaye ni ukuguhereza biriya, ariko Ikindi rero ushobora kumbaza, n'irasuka. urabona izi nkongoro? N'izo nkongoro Inkongoro eshatu. ni iz'abakobwa. Ni inkongoro enye. Ahangaha ushyiramo amata. Aha haba harimo inshyushyu, hano haba harimo ikivuguto. Inshyushyu ni icyeza kikweza ibibi. Ikivuguto ni ikinani kinaniza abagome n'abagambanyi. Igisabo ni icya ba nyogokuru bacundiramo amata. Uranyumva sha? Yego, ndi kukumva. Isekuru yanjye niyo nkoresha ndi gusekura imiti. Naho ibi biseke ni iby'abakobwa. Aka gacuma. Aka gacuma Ako rero, nako aka kabindi. Aka kabindi nako twakire, nako dushyiramo ibiryo bya ba sogokuru na ba sogokuruza. Uru rutaro se rumanitse aha ngaha, mugabo? Ahangaha rero, mwana wanjye, Yego. uru rutaro rusobanuye imbuto. Ni aho abakobwa bagosorera imbuto, mwana wanjye. Ubu igisigaye ni ukuguhereza ibyo wadusabye tukajya. Hari inyuma hari akabindi karimo umuheha, biriya byo bisobanuye iki, mugabo? Ariko simba ntari kukubaza ibintu byinshi. Kumbaza Agacuma, ni byiza agacuma. kuko kubaza bitera kumenya. Kariya Agacuma gacuma karimo umuheha. ni ako sogokuru anyweramo inzoga. Nako sogokuru anyweramo inzoga. Ubu ngubu birarangiye. Ubu ngubu birarangiye, nta kibazo na kimwe ashobora kongera kugira, n'abazajya bamwohererezaho ibyo bintu bizajya bisubira ku babimwoherereje. Hari bugira ikintu ubwira muganga, tugende mwana. Mugabo, Kugira ngo urakoze. rero mbereke ko ibyo bintu byose binarangiye, mwa bana mwe. Urumva ashaka, genda uzane amazi hariya bagushakire n'ikibirite, uze mwereke dutwike ibyo bintu byose. Voma amazi aho kuri robine. Mwana nyagasani, karabaye Imana. Arabwiye ngo nzabatwika. Noneho ngiye kohereza ihembe karondozi kugira ngo nditume ku waroze uyu muntu. Noneho uriya muntu, ku buryo iri hembe rigiye kugenda rikamuzana, ku buryo uwo muntu agomba kugaragara. Umugabo umubabaze, umuhemukire. Mana nyagasani. Yaranyangaje ku Yego, gasozi. ndakumva shaka nawe. Nari ndi mu barwayi, mwana wanjye. Uwo muhamya nagiye ngo nzabahana aho bari Nanjye hose. yarabinkoze, mumpanire rwose, mumpanire. Sinkunda abantu bitirira abandi. Ikindi, sinkunda abarozi cyangwa abagabo batwara abagore b'abandi B'abandi, yego. bakabahindura, cyangwa Cyane ugasanga rwose. umugore atwaye umugabo w'abandi, Aramuhinduye. Aramuhinduye, akamutwara, akamukura mu rugo rwe. Cyane Abo rwose. ngabo narabaze. Mereza ayo mazi wa mwana we, urumva cyangwa ntabwo? Wakihuse ariko Cyangwa ngo utwike wagira ngo urwaye amavunja. Hano uzi ko ari kwa muganga ariko. Ntabwo nkina. Fata kino kibiriti, aya ni amazi. Yego rwose. Ntabwiye ngo ngende umuhamye, nta mikino ngira. Mana yanjye. None se kari gutogota muga? Vuga ati: "Babyeyi, munyereke umukurure uwaroze umugabo wanjye." Nimubivuge mwese, mwegere hariya, mucanemo hariya. Mwembi, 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 mwegera hariya, mwegera ahangaha. Mumutwereke ababyeyi, mutwereke uyu muntu waturogeye, mumuzane, mumugaragaze ahangaha muri uru Cyane rwose. Babyeyi, mumugaragaze muri uyu muriro, mumuzane. Cana aho ngaho, cana. Uragadutekereza. Vuga ati: "Mumugaragaze none ahangaha, nabwiye ko ngewe nabazi." Cana. Reka rwaye none. Uyu muntu Karwa. afite imbaraga utagira ngo. Mana Gituma Nyagasani. umuriro watse ugahita uzima n'ikikwereka ko afite Izina imbaraga. Mwikikanga ndamutwika ngewe. Mana Mfite ihembe Nyagasani. ryanjye karondoze, nta kibazo. Nge mucane wakana we, nge nta mikino ngira, nge baranzi. Mwana, dutahe. Nge mbatwike byose. Muga, reka dutahe, ibi birahagije. Cana, cana. Muga, ibi Mwabana. birahagije, reka dutahe. Cana hano, mubereke. Wacanye, cana iki? Gira vuba. Cana, Mana Nyagasani, cana, karabaye none, cana ariko. Ariko hano muri mu mbaraga, murarinzwe, mufite ubwoba bwiwe, wigira ubwoba. Nose cana ariko, gera hejuru, cana. Madamu, urafite ubwoba. Mana Nyagasani, nose muga, ibi bintu wowe, cana. Shyiraho humura. Cana ariko. Shyiramo imbere. Humura, humura. Ndimurira, Mana Nyagasani, muga, dufite ubwoba n'ukuri kw'Imana. Ntukajya mugira ubwoba mwabana. Amahembe y'uruganda, amacumu ashingurwa ayandi. Umurozi afite imbaraga muga. Afite imbaraga, niyo mpamvu uri kubona umuriro uri kuzima. Ntabwo azongera kaka, ntabwo azongera kantoga, ntabwo azongera. Humura, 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 hano ndi kumutwika n'ibyo byose ndimo ndabitwika. Ibyo byose uri kubitwika? Imbere cyane, njye ntabwo nyina. Mana Nyagasani. Jini kwa jini, jini kwa jini. Ibi bintu by'amahembe ndi kubona. Ibi biri kuzamuka ni ibiki muga? Ibi ni ikikwereka ko ndi kumutwika, ivumbi ririmo ritumuka, kandi ubu ngubu ihembe ryanjye karondozi byageze. Imbaraga ze ubu zirahiye. Imbaraga ze zirahiye, ibyo yakoreshaga birahiye, igisigaye ni ukumuzana mukamubona aha ngaha. Mana Nyagasani. Bo munyishyure rero. Muga, reka tuyaguhe rwose. Hari ijambo rigusigaranye se wabwira abantu basi badukurikiranye muga? Ngewe icyo nabwira abantu ni uko sinkunda abantu biba abandi, sinkunda abantu bashaka gusenya ingo z'abantu. Kandi abantu bagomba guhinduka, bakagabanya ubugome bwo kurogana, bwo gutezanya abantu ibisazi nk'ibi ngibi, cyangwa gukura umugabo mu rugo rwe ukajya kumwihererana. Ngewe mukasa narabaziye, ndi umuhannyi. Aho bazaba bari hose, haba mu Rwanda, haba muri Kongo, haba mu mahanga, aho bazaba bari hose nzabaza. Muhereze, muhereze. Uranyumva neza? Dore ibyo mwadutumye rwose muga, tubishyire heza. Dore ngibyo rwose, dore ngibyo, dore ngibyo rwose muga, dore ngibyo rwose, dore ngibyo. N'amahanga. Dore ngibyo rwose muga. Uranyumva neza? Yego, dore ngibyo. Narababwiye ngo ngewe Dore ngibyo rwose muga, ngayo. Ngewe Rwose ngayo. Urumva? Yego. Iyo mbahaye gahunda mukayubaha, Cyane, yego. turabakorera gahunda zanyu zikagenda neza. Cyane rwose. Ariko iyo mutayubashye ntabwo bigenda neza mwabana. Murakoze cyane muga, reka dutahe, reka dutahe, reka dutahe, tuzagaruka Muga, gushima. murakoze, murakoze Tuzagaruka cyane. gushima, ni ukuri kose. Tugende, tugende mwana muga, ubu nta kibazo turi bugire. Nta kibazo na kimwe muri bugire. Sa murakoze. Imana y'u Rwanda ibayobore. Sa murakoze.